mwiriweho misioneri migueli berimudezi marine aho ngaho aho uri kumwe na bene data bose bari hamwe nawe aho muri megisike kimwe ndetse n'abandi bose bateraniye mu bindi bihugu bigiye bitandukanye ari bo uyu munsi wa none ahantu hamwe na hamwe bagiye bafite umunsi w'ikiruhuko mu bihugu bimwe na bimwe nko muri columbia megisike paragwayi brezil muri shiri bamwe bagize umunsi w'ikiruhuko abandi bo bateraniye hamwe guhera mu gitondo cy'uyu munsi kuwa mbere itariki makumyabiri n'imwe z'ukwezi kwa cumi na kumwe uyu mwaka wa bibiri na makumyabiri na kabiri naho ahandi hantu hatandukanye muri leta zunze ubumwe za amerika mu burayi n'ahandi hantu hagiye hatandukanye aho uyu munsi wa none bateraniye hamwe by'ukuri ni umugisha n'ihirwe kubasha kuboherereza aya magambo y'intashyo mwese abakozi b'imana na bene data kandi muri uyu mwanya wa none nshimira imana kandi kubera ibyo imana yaduhaye byose muri kino gihe cy'iherezo ibyo ngibyo kandi twakomeje kubibona muri gahunda yose imana yagennye isi itararemwaha ibigenera iki gihe aricyo gihe twebwe ubu turimo mu gusozwa ko kuza kwa mbere k'umwami yatumye marayika we ukomeye cyane gaburiyeri kugira ngo amenyekanishe kuza kwa mbere kwe naho umwene adataburanamo akatubwira ati gaburiyeri yamenyekanishije kuza kwa mbere kwa kirisitu azanatangaza azavuza impanda ivuga cyangwa se yo mu kuza kwa kabiri ku mwami aho rero murumva yuko ibyakomeje kuba byose muri kino gihe cy'iherezo neza neza bimeze kimwe n'ibyo mu gihe cyo kuza kwa mbere ku mwami kandi byagombaga kuba ari kimwe koko muri byose nk'uko abitubwira ahangaha mu gitabo cy'imirongo y’ubutumwa bwe bwinshi bwakusanyirijwe hamwe abitubwira nk'uko byanditse ku rupapuro rw'ijana na cumi n'icyenda aha aratubwira ati ku murongo w'icumi mirongo itanu n'umunani birashoboka ko ndimo nubaka igicaniro kugira ngo undi azaza agihagarareho wenda birashoboka ko nge nzajyanwa mbere y'icyo gihe ariko nizeye ko tugeze bugufi bwabyo kugeza ubwo ntazicwa n'izabukuru ubu mfite imyaka mirongo itanu n'ine ntabwo nzicwa no gusaza kugeza uwo nguwo ageze hano ni mwumva keretse n'indaswa cyangwa se nkicwa mu bundi buryo cyangwa se nka furundi rupfu izabukuru zo ntabwo arizo zizanyica kugeza uwo nguwaje kandi byo ndabyizeye birashoboka ko nge ntazabikora ariko buno butumwa bwo nibwo buzereka yesu kirisito isi yose mwibuke ko ubutumwa n'intumwa aba ari ikintu kimwe kubera ko nka kwa kundi yohana umubatiza yatumwe kugira ngo ategurize kuza kwe kwa mbere ni nako buno butumwa buteguriza kuza kwe kwa kwabiri yohana yaravuze ati dore ngo mwana we ntamukuraho ibyaha byabari mu isi ntimwumva uko niko bizamera nabyo bizaba kimwe muri byose kandi nzi ko ariko bizamera ubu butumwa bwo buzakomeza aho mwumvise ahavuze ko bizaba kimwe muri byose nuko hazaba hahari ibyakenerwa byose n'abantu bose bazaba bahari kandi ba bandi babaye bahari ndetse no kugira ngo hasozwe kuza kwa mbere ku mwami rero muri kino gihe cya none muri gahunda y'imana harimo ko imana izatuma wa mumarayika ukomeye aho muri we harimo hamenyekanishirizwamo itorero rimenyekanishwa ariryo mariya wo mu mwuka ryarimo rimenyeshwa uburyo hagomba gusozwa ukuza kwe rero mu gusozwa ko kuza kwe byagombaga kuba ubwiru kubera yuko ni bumwe mu bwiro bwinshi bukomeye bw'ubwami bw'imana bwo bw'ikimenyetso cya karindwi kandi ubwo ni bwo bwira bwagombaga kuzahishurirwa mu gusozwa kwiyerekwa ihema kandi by'ukuri ni ikintu kitari gihari mu buryo bw'ishusho isesuye ari nabyo byavuzwe ejo hatambutse muri buno butumwa twarimo twumva bwitwa ubwiru bw’intwari z'umuhungu wa dawidi ni ubutumwa bukwi buri mu bwishyurirwa gukomeye kubera ko noneho ngubu umuntu yabasha gutahura noneho inguni zigiye zitandukanye bityo ugasobanukirwa noneho mu buryo bweruye busesuye ukoresheje umucyo imana yakomeje kuduha aho ngaho tugatahura noneho uburyo we yarimo agenda bigaragaza agaragaza ibizakorerwa muri uko gusozwa kuzuye ariho mu kwigaragaza k'ubukozi ko ubukozi munsi wa nyuma bwigaragariza imbere mu itorero rye kandi ibyo ngibyo mbere na mbere byagombaga kubanziriza imbere mu itorero umwana w'umuntu akazazahamagara akusanyiriza hamwe intore ze kandi akazishyira mu gisebe kuri iyo bikomeza imfuruka muri disimantasiyo y’ubwami aho muri ubwo buryo bwo mu mwuka cyangwa se mu gice cyo mu mwuka icyo gice kandi kikaba kirimo kigaragaza ibizaba noneho mu mwuzuro ukuri igihe noneho we yagombaga gukuzanyiriza hamwe n'intore ya nyuma maze n'urugi rwa dispensasiyo y'ubuntu rugakingwa maze hagatangira dispensasiyo y'ubwami ariko ibyo byose byagize gusobekerana cyangwa se aho byagiye bihurira ni nko kwa kundi muri kwa kwiruka kw'agakoni aho umuntu uba afite inkoni we wirukanka cyangwa se agakoni ahantu hatandukanye babyita uwo mukino wawe wita amazina agiye atandukanye nuko ubu ngubu arimo wirukanka iyo agiye gutanga ka gakoni agahawe undi undi aragafata akirukanka ariko aba iyo nkoni neza mu maboko ye ni ukuvuga ngo aho haboneka umwanya ubwo bombi baba birukanka ariko umwe muri bo akaba we ufite agakoni reka twita agakoni cyangwa se tuyite inkoni ijambo rero mu gihe baba biruka bombi barimo birukanka nimwitegereza neza bishyika muri wa mwanya ubwo wa wundi ugiye gutanga inkoni bishyika mu mwanya w'urufunguzo aho amaboko yabo bombi aba ahuriye ku handi afashe ka gakoni ya nkoni nuko nyuma yaho mu gihe wa wundi amaze kugafatisha ukuboko kwe nawe hakabaho umwanya wo guhererekanya ubwo bombi baba bafashe ako gakoni bagahererekanya ibyo birashushanya agahembwe k'igihe runaka nuko nyuma yaho wa wundi akarekura ya nkoni yamara kuyirekura agatangira kugenda agabanya umuvuduko yakoreshaga kugeza ubwo ahagarara neza neza ariko wa wundi wundi we agahaguruka nimba duko yirukanka cyane yarangiza akirukanka ndetse akongera umuvuduko ntabwo ahagarara ntabwo agabanya umuvuduko ahubwo ahera ko akirukanka cyane akongera umuvuduko ndetse akirukanka cyane ni ukubera yuko uwo nguwo ni we ubutezweho insinzi y'uko kwirukanka kwirukanka kwa nyuma aho niho bashingiye ubutsinzi bw'itsinda rye yose ikipeye yose kandi uwo nguwo niwe uba ukandagije ibirenge bye ku butaka uwo nguwo niwe uba ukandagiye kandi buri ntambwe yose aba arimo atera aba ari intambwe atera yigira imbere kandi akagenda yigira imbere agana ku butsinzi rero ibyo ni nabyo birenge ku munsi wa nyuma bizaba biri ku isi kandi ibyo ni ibirenge by'umuringa ari byo bihano ibyo kandi nibyo bizaba byahawe bifite imbaraga n'ubutware bwo gutegeka ibidukikije byose ndetse bigategeka n'ibiremwa abantu bose ndetse na buri kintu cyose kivugwa mu rwandiko rwandiki wabaheburaho igice cya cumi na kabiri ibyo byose ni inyubako zose n'ibindi bintu byose ibyo abantu bubatse ibyo byose bizaturwa hasi bizasenywa ariko twasenze imana ko imana yakwemera urugero ihema rinini garanga karu paka tedarari rizakomeze guhagarara kandi turanifuza yuko n'ahantu ho gusengera imana yatwemereye kugira imana niba biri muri gahunda yayo izatwemerere hagumeho ntiyazasenyuke cyane bizamere bityo ariko imana yo ifite gahunda yayo kandi niyo ifite ibyo yagennye. mu bizasigara ntibitazasigara ariko icyifuzo cyacu ni uko kandi dusaba imana ko ihema ihema rinini garanka paul kagame hano hantu aho twategurira umwami imana igakomeza kuharinda hakaguma hahagaze hagakomeza gutya no mu ngoma y'imyaka igihumbi noneho mwumve mutega amatwi muri buno butumwa bw'ejo hatambutse uburyo igihe yarimo avuga ibyanditse ku rupapuro rwa cumi na kabiri aba abufite aho yarimo asoma icyanditswe cyo muri uwo mwanya cyanditse muri samweri aho samweri agiye gusiga umwe mu bahungu ba esayi ni uko hashyika umwanya ubwo aratubwira abana ufite naba gusa samweri abaza ati abana bawe bose naba nuko nta wundi wari usigaye aho ngaho nuko yesayi aramusubiza ati hasigaye umuhererezi ariko aragiye intama ni ubon ngo yari umwungeri yari umushumba samweri abwira ati mutumize bamuzane kuko tutari bujye kurya ataraza ni uko aramutumira amujyana mu nzu yari umuhungu w'inzobe ufite uburanga kandi wigikundira uwiteka aravuga ati haguruka umusuka w'amavuta niwe uwo samweri ahera ko afata ihembe ry'amavuta ayamusukiraho imbere ya bakuru be uhereye ubwo umwuka w'uwiteka akageza kuri dawidi cyane nuko uko samweri araguruka asubira irama rero aho ngaho mwumvise yuko wa wundi utarigeze agaragara aho ngaho mu gihe hari hahagaze abandi bana b'abahungu barindwi ba esayi uwo niwe wagombaga kuzagaragara kandi agasigirwa kuba umwami wa israel ahongaho murabyumvise mu buryo bugaragara ni uwa rutari ari aho ngaho muri ako kanya utaragaragaye imbere y'ibiremwabantu ko yari aho ngaho yaba imbere ya samweri yaba imbere ya esayi yaba ndetse n'imbere y'abavandimwe be cyangwa se bakuru be kabone nubwo bari bazi neza yuko hari undi usigaye ariko ntabwo bo batekerezaga ko uwo nguwo we wasigirwa kuba umwami kandi yarahishwe yarahishwe amaso y'abari bahagaze aho ngaho habe na samweri nawe nuko aho rero turumva yuko kabone nubwo yarahishwe amaso yabo ariko ku mana ku mwami we yari abizi yari yaramuhishe yaramuhishe aho ngaho mutahura uburyo aho ngaho nyuma twaza kumva uburyo dawidi yaje gusigwa mwibuke yuko mwene data branamu urupapuro rwa makumyabiri na kane noneho tujye ku rupapuro rwa makumyabiri na kane aha turimo turaganira kuri buno butumwa bw'ejo hatambutse kubera ko twumvisemo twabonyemo ibintu byinshi kandi ingirakamaro cyane ahangaha aratubwira ibiri ku rupapuro rwa makumyabiri na kane kuko mwumva uburyo ibyabaye byose kiriya gihe ibyabereye imbere ya samweri nabo Yesayi yari yamuzaniye abo bose bifuzaga uwo mugisha ni kimwe ndetse n’abamarayika ba mesaje b'ibisekuru bagiye bifuza uwo mwanya kubera yuko buri wese yarebaga mu byanditswe akabona ayo masezerano maze bigatuma bifuza ko muri bo n'igisekuru cyabo ari bo bakwakira ayo masezerano ayo imana yari izigamiye iherezo ry'ibihe nimwumve ku rupapuro rwa makumyabiri na kane ahangaha naho we atubwira mpareka mesaje wa karindwi igihe kimwe yibwiye ko ari we kubera yuko nta gushidikanya yasomye mu ngoma za mbere igice cya kabiri abonamo aho ngaho ahavuga ko dawidi yari uwa karindwi rero aho ngaho nimwitegereza neza inshuro zigiye zitandukanye mwene data william yavugaga mu buryo runaka atekereza ko we ari we uzaba ahari mu buryo bw'umubiri we ufatika akaba ari we usohoza ibyo ngibyo kandi mu gihe imana yari yamuhaye uwo mwanya wo kubaho hano ku isi ariko ibyo ngibyo mu kubivuga mwabisanga mu butumwa bwinshi bugiye butandukanye avuga ko nta wundi wari usigaye ko muri we aho ariho hazasohorezwa umwambaro wa nyuma w'umwami ko muri we ariho hazasohorezwa amasezerano y'ubwo bukozi imana irimo ikora ibusohoreza mu ihema rinini garanka arupaki ibyo byose ariko ariko nimugerageje gusaka mu butumwa bwa nyuma gusoza aho noneho yagiye avuga yeruye inshuro nyinshi ndetse akabivuga mu atabivuga mu buryo yavugaga mbere ahubwo noneho yabivugaga agaragaza ko hazaza undi wo gusoza ayo masezerano yaravuga ngo muri uwo nguwo uzaba ari igihe kimwe yaravuze ngo muri uwo nguwo imana izaba ifite muri icyo gihe muri we niho hazabera uko kwigaragaza aho ngaho hari n'ahandi hantu yabivuze mu bundi buryo ariko aho ngaho yari yamaze gusobanukirwa ko we yagombaga kugenda kandi ko hazaboneka undi ugomba kuza undi kandi utarigeze agaragara ajya ku mugaragaro ku rupapuro rwo makumyabiri na kane akomeje ahangaha avuga ati rero buri muntu wese umuntu ushaka umugisha w'imana niko bimera niba hari ikintu mu byanditswe ushobora kugundira ukakira umugisha w'imana we ntiwakigundira se rero niko n'abantu b'imana bo mu bihe byatambutse bagiye babigundira yakuboneyo agundire umugisha wo murege wo kugira ngo ahabwe umugisha n'imana rero mwene databuranamu yari umuntu mwiza uciye bugufi woroheje ariko yari umuntu usobanukiwe cyane ibirebana n'imigisha y'imana ndetse azi n'icyo ibyo bisobanuye ku muntu wakiriye iyo migisha y'imana kandi iyo migisha igomba kuba iri mu byanditswe ariko uwo mugisha wo ntabwo wari uwe niyo mpamvu yambwira hagati benji ugomba kwireba ukibona mu byanditswe ishake mu byanditswe aho ngaho ni icya cyanditswe kivuga ngo mugenzure mu byanditswe kuko ariwo mubonera aho ariho mubonera ubugingo bwiteka kandi muri ibi byanditswe akaba ari nabyo bintangire ubuhamya reka dushake icyo cyanditswe kugira ngo tugisome neza neza uko cyanditse ibyo byanditse hamwe mu butumwa bwiza ariko tuwashake twihuse umurongo wa mirongo itatu n'icyenda ubutumwa bwiza bwa yohani igice cya gatanu murondora mu byanditswe kuko mwibwira ko muri byo arimo mufite ubugingo buhoraho kandi ari byo bimpamya nyamara mwanze kuza aho undi ngo muhabwe ubugingo niyo mpamvu yambwiraga ati ugomba kwishaka kandi ukibona mu byanditswe ndetse na mwene data taburanamu icyo gihe nawe yifuzaga uwo mugisha ndetse na nacyagiye yavugaga ngo neza ni nkaho narambura ukuboko kwanjye ndi bugufi bwabyo ibintu nk'ibyo ndi bugufi bwabyo kugeza ubwo narambura ukuboko nkabikoraho nkagundira iryo sezerano uvuga ngo akagundira iryo sezerano ryo gusohozwa kwiyerekwarya ari naho igihe yari yajyanyweyo yahagejejwe iryo hema ryarimo rikora aho hantu harimo hakora habera ibiterane ariko yari azi ko mbere y'uko habaho ibyo byose hari ikintu cyagombaga kuba kirimo kibera imbere mu itorero kandi ibyo byose byabaye ni umubare w'ibihembwe bigiye bitandukanye itoro ryagombaga kubanza kunyuramo mbere y'uko rishyika muri uwo mwanya we yabashije kubona muri icyo giterane yabayemo ubwo harimo habera ibintu bikomeye kandi yari azi yuko ubwo buzaba ari ubukozi bwa nyuma aribwo bukozi imana izaba irimo ikoreshereza imbere mu itoro ry'umwami ni nka cya gihe naranabisomye ejo hatambutse mu butumwa bagerageje kubaza umurabi ukamubaza ngo nigute cyangwa se bo bategereje komesiyo azaza akaba ari umuntu akigaragariza umuntu wo mu ijuru akazaza mu isi we yavuga ngo huya niko william mavuga bo bategereje umuntu waha ku isi rero ibyo ni byo bizaba ari ukwigaragaza Imana yigaragariza imbere mu itoro ryayo aribyo bo ntibabona ibyo byose imana izaba irimo ikorera mu myitororo bazavuga ati uyu nguyu ni we twebwe twari dutegereje rero kubera ko uwo nguwo atari ari muri gahunda cyangwa se atari ari ahagaragara noneho aho niho birimo bitambuka bikanyura kuri benshi bikabacaho kubera uburyo imana isohoje iryo sezerano mwenda Data wiriya amakomeje mvuga hano ku rupapuro rwa makumyabiri na kane mu butumwa turimo dusoma ubutumwa bwitwa ubwire bwo kwizera kw'intwari z'umuhungu wa dawidi aravuga ati mwaba muzi yuko uyu mugisha yagerageje kuwugundira kimwe nka bose paul nawe yagerageje kugundira uyu mugisha yagerageje guhindura ishyanga rye ngo bagarure kuri kirisito gusa ishyanga rye bazagarukira kirisito mu kwigaragaza kwa yesu kirisita ari mu mwuka wera anyuze mu mubiri w'umuntu wo ku munsi wa nyuma kandi muri we azi azamwigaragarizamo nk'intere umuryango wa yuda umwami yudamwamyabaminemutwatwari abatware ndetse nk'umwana w'umuntu kandi umuhungu wa dawidi rero aho ngaho murabyumvise nta n'umwe muri bo bamareka mesaje barindwi wigeze aba igikoresho cy'uko kwigaragaza kwa isukirisite ari mu mwuka wera ari mu mubiri w'umuntu anyuze muri mesaje runaka uri imbere mu itoro ry'umwamiyesukirisite nta n'umwe muri bo bose higeze hasohorezwa uko kwigaragaza kwa Yesu yesukirisite mutega amatwi nko ku rupapuro rwa makumyabiri na kabiri noneho ahangaha hari ikintu ahatubwira ku rupapuro rwa makumyabiri na kabiri ahagana hasi ese uhetswe n'ifarashira ninde uwo mu bya eshuwe ni umwuka wera uyu ni umwuka wa kirisito ni uvuga ngo uyu ni Yesu kirisita ari mu mwuka wera yagiye aza muri buri gisekuru yigaragariza muri buri marike mesaje ariko na mwe yigeze aza nk’umwami nk'umwamiwe w'abaminemutwaratwari abatware yagiye aza mu murimo we w'ubucunguzi muri buri gisekuru muri bino bisekuru by'itorero ariko nimwitegereza neza muratahore yuko muri uko kwigaragaza ko gusohozwa ko kuza ku mwami muri cya gihembwe cyangwa se muri cya gihe ubwo we yari akiri imbere mu itorero rye mu kuza ku mwana w'umuntu azanye n'abamare be muri cya gihembwe cya mbere yaje mu gusobekerana ku iherezo ry'iyi dispansasiyo y'abanyamahanga ku iherezo rya dispansasiyo y'ubuntu Nuko rero ubwo we ntabwo yashoboraga kuza ngo yigaragaze nk'intare ndetse ngo yigaragaze nk'urekarama niyo mpamvu kugeza mu bihumbi bibiri na cumi n'umunani umubatizo wari ugihari ndetse no guhamagara abantu n'umubatizo n'ingaboro byera byose byari bigihari kuko ibyo byose byabarirwaga muri dispansasiyo y'ubuntu ariko kuko kuza k'umwana w'umuntu aje azanye n'abamareka be icyo ni igihembwe cya kabiri nibwo noneho icyo gihembwe kije gusozwa mu mwuzuro gisorezwa muri dispansasiyo y'ubwami mu mwuzuro kuko kiriya gihe harimo haba ugusobekerana ubwo bwa bukozi bwombi bwagombaga kuba barimo bwirukanka kandi bwirukanka icyarimwe muri za mpinduka za dispasiyo ku iherezo rya dispasiyo y'ubuntu hatangira dispasiyo y'ubwami kandi hashyitse akanya ubwo bombi bari bafashe kuri ya nkoni umwe arimo atanga inkoni ayihereza undi muri zo minduka za dispansasiyo niyo mpamvu washyitse akanya kandi byose bigasura mu buryo buciye bugufi ubwo yavugaga we yaravugaga yewe nkahinduka uvuga ibyo yavuze nkavuga ibyo yategetse kujya kuvuga aho muri ubwo buryo buciye bugufi imana yarimo itanga ya nkota iyiha undi mwitegereza uburyo ibyo byose byarimo bisohora mu buryo buciye bugufi kugeza ubwo ari mu isi y'abanyamahanga ntabwo bigeze batahura ko aho harimo habaho gusobekerana ndetse habaho n'umusozo w'uwo murimo wo kwinjigira mu ijuru. ubwo kandi noneho yagombaga kwigaragaza noneho hanyuma ari mu mwuka wera mu itorero rye mu gihe cy'ubukozi bwabugenewe mu gusozwa kwiyerekwa ryihema aribwo bukozi bwa mose na hirya ndetse n'ubukozi bwa yesu ni ukuvuga ngo ubwo ni bwo bukozi imana yagombaga kuba irimo ikoresha muri kino gikerezo kandi we mu kuba yari afite ubukozi bwose yashoboraga gusohoza ubukozi yifuza gusohoza mu mwanya yifuza kuba yakoresha ubwo bukozi kuko inkingi y'umuriro niyo iri kumwe none n'ishyanga ryayo nuko rero n’Imana ubwayo we ubwe azahaguruka kandi we ubwe niwe n'ubundi wimanukiye ni nawe kandi watanze wa igitabo gihesha uburenganzira ni nawe ubwe urimo akora umurimo kandi ni ukuvuga ngo imana niyo iri hagati mu ishyanga ryayo mu mwuka wera kandi ibyo nicyo gihembwe ubwo ari igihembwe cy'imibereho y'akaga gakomeye iteye ubwoba kubera ko aho ngaho nibwo hahera ko hakinjirwa mu gihe ubwo ijambo ryo kurwanya ritazigera ribabarirwa yaba ubukobanyi no gusebanya cyangwa se kuvuga nabi guhera kuri buri kintu cyose cyakorwa harwanywa igikoresho n'umurimo imana izabirimo ikora muri kino gihekerezo kubera ko uyu si umurimo w'umuntu ahubwo ni umurimo ukorwa n'umwuka wera ni nko mu butumwa bumwe reka tubushake twihuse aho naho yavuze ikintu ingirakamaro cyane reka nze ndebe niba nabibona kugira ngo nabyo mube mubifite reka ndebe niba yaba ari muri buno butumwa reka nzembo bashakire nihuse kugira ngo nabwo mubemo ubufite biri mu butumwa bwitwa adobusiyo y'umusigwa ubwo bwabwirijwe itariki makumyabiri z'ukwezi kwa gatandatu muri bibiri n'icyenda aho ngaho habayemo ikintu tubwirwa na mwene data William aho ngaho kandi aho ngaho akaba ariho atubwira ko habe na mesaje wa dispensation nabyo ari ibintu by'akaga kuba habaho kuvuga urwanya uwo mesaje ni mwumvanga ku rupapuro rwa cumi na kabiri muri buno butumwa sinzi niba nababwiye amatariki ariko nubwo ni ubutumwa bwitwa adobo y'umusigwa bwo ku itariki makumyabiri z'ukwa gatandatu muri bibiri n'icyenda muri sabe paul muri brezil aravuga ati ku rupapuro rwa cumi na kabiri mwitegereze babandi bashatse gufata umwanya w'ubutambyi bakarenga ku byo munsi yari yaravuze bahuye n'ibibazo kandi imana yahamirije ishyigikira ibyo yo yari yaravugiye muri munsi mu yandi magambo gahunda y'ubutambyi yari iya loni n'urubyaro rwe ariko aroni n'urubyaro rwe bagombaga kuba barimo bagendera mu kuyoborwa n'imana mu mwuka wera umwuka wera ari muri munsi ni ukuvuga ngo gahunda y'ubutambyi ya loni ntabwo yari iri kuri munsi ahubwo byari ukuyoborwa n'imana imana inyuze muri Mose niyo mpamvu igihe aroni na miriyamu bavuze bavuga bavugavuga Mose ku buzima bwe bwite bakamunegura kuko yari yarashatse yari yararongo umugore mugore w'umunyarwituwupi y'akazi ibyo ntabwo imana yabyishimiye ikirenzeho barenzaho kuvuga ngo twebwe simana ntituvugiramo imana yavugiye muri Mose gusa twebwe simana ntiyagiye ituvugiramo ariko mwitegereza nta rimwe nta kintu na kimwe yari yaravugiye muri mariya cyangwa se miriyamu habe no muri aroni imana yari yaravugiye muri Mose gusa Mose nawe akavugira muri aroni kuko imana yari yaravuze uzabera aroni imana uzajya ushyira mu kanwa ka aroni ibyo akwiye kuvuga nuko rero aroni ntabwo yavugaga mose atamubwiye ngo avuge iyo yavugaga ibindi bindi yahuraga n'ibibazo imbere y'imana igihe yacuze cya kimasa cy’izabu ntabwo ari mose wari wabimutegetse yahuye n'ibibazo imbere ye n'imana yaneguye Mose bikururira ibibazo aroni na miriyamu cyangwa se mariya yasheshe ibibembe nyuma yaho aroni aragira ubwoba bahinda umushyitsi yinginga Mose ntabwo yinginze imana kuko Mose yari imana kuri aroni yaramwinginze arone atakambira mose mose aba ariwe ujya kuvugana n'imana nuko rero ubusabane bw'imana bwari hagati yayo na mose ntabwo ubwarubwayo na rone aho ngaho kandi yategekwaga ayoborwaga na mose nta n'ubwo miriyamu na rone binjiye mu gihugu cy'isezerano aho ngaho turabona ko ari urugero ruciye bugufi ariko ntitubigenzura neza iyo umuntu atangiye gushyira amakosa ku muyobozi w'igihe runaka cyangwa se akavuga amakosa afite akamunegura cyangwa se akagenda yatangaza ayabwira abandi bantu bose ibyo ni byo abanyapolitike bakora kugira ngo uwo bahanganye adatsinda miriyani cyangwa se mariya narone bya bindi barimo bakora barimo bagereranya ubukozi bwa Mose bakabushyira mu rwego rumwe n'ubukozi bari bafite kandi Mose ari we wari ubukozi bari bafite twebwe hari imvugo twakoresha ivuga ibyo kwakundi umuntu azana umuntu mu bintu nyuma uwo muntu akigira nyirabyo nkakundi waha ubutaka butoya umuntu agashyiramo akazu ke nyuma akajya mu rukiko akaburana ko ibyo byose ari ibye kuko hamaze igihe kirekire ariko yaratijwe ntago ibyo aba ari ukuri akagerageza kwigarurira ibyo yatijwe bitari ibye rero aroni na miriyamu kabone nubwo batigeze babisobanukirwa mu mwuzuro bari bafite iyo mico yo gutesha agaciro Mose bakoresha iyo mibereho yo kuvuga ko monse afite umugore w'umwirabura cyangwa se w'umunyamahanga aroni na mariya cyangwa se miriyamu bakifashisha icyo kibazo cy'umuryango kugira ngo berekane ko Mose ari mu rwego rumwe n'urwabo kandi byarukugira ngo abantu batekereze ko imana nabo ibavugiramo kugira ngo bityo bagaragaze ko kwirukanyira mose ari kimwe no kwirukanyira miriyoni cyangwa se yarone ariko ntabwo byari kimwe uko niko hariho abantu nabo bakora nk'ibyo mu bihe byose no muri kino gihe barahari kandi bakibwira yuko kuko bamaze igihe kirekire kandi ko bafite ubumenyi bafite n'ubutumwa bafite byose nabo bakibwira ko bakora nk'ibyo ariko mwarimuza ikindi yego bagira ubutumwa bwose bakabagira byose ariko ntabwo bafite ubukozi bwabugenewe bwo kugira ngo ibyo ngibyo bibashe gusohozwa ari aribyo bigomba kuba birimo bikorwa n'ubwo bukozi kwiherezo ry'ibihe mu gihe cy'iherezo yego bagira ubumenyi bwose kandi banagira byose rwose birebana n'uburyo bigomba kumera mu gukura kwa gatatu kugeza ubwo ndetse nabyo babizi kubera ko byose byaravuzwe ariko hari ibintu byinshi bimwe na bimwe bigihishe ibyo ngibyo gusa bizamenywa n'ubukozi bwa Mose na yaha kandi nawe bazabibwira bivuga ngo yego bagira ubumenyi bwose bifuza bushoboka kandi bakagerageza no kwishyira mu mwanya nka wa wundi bavuga ngo ntangere ga nka kwa kundi byagendekeye aroni na miriyamu bagerageza ibyo byose kubikura kuri Mose amaso y'abantu kugira ngo bayakure kuri monse kugira ngo abantu bareba bavuga bati ah rega nabareba bafite nk'ibi ngibi'' uriya nawe arabizi ariko ntacyo abazi kubera ko mu gutangira ntago ari bo baba bafite ubwo bukozi muri we nuko rero baza barimo biterera mu kibazo gikomeye cyane yaba umukozi w'imana n'abantu bazakora ibyo ngibyo kubera yuko ubwo ni ubukozi bwa dispansasiyo rero muri iyi dispansasiyo bw'amenyo uburyo ibintu bikorwa uburyo bikoreshwa hakoreshwa inkoni y'icyuma niyo mpamvu hakwiye kubaho kwitonda no kwirinda cyane muri kino gihe aricyo gihe turimo none icyo umukozi w'imana akwiriye gukora icyiza akwiriye gukora ni ukuba mu mwanya wo gufatikanya na wa wundi wacakiye agakoni kandi akaba ari muri uko kwirukanka kugira ngo abe ari we usohoza cyangwa se ugera ku butsinzi nka kwa kundi twabyumvise mu mugabane w'ejo hatambutse akaba ari we ugera ku nsinzi hakaba ho kurinda uwo nguwo ufite umupira tukamurinda kugira ngo uve bidatinze habeho impinduka z'ubwami impinduka z'ubwami bw'abanyamahanga buvaho haza ubwami bwa mesiyo kubera yuko ibyo ni byo twebwe twifuza ntago dukwiye gushoza urugamba ngo turwane hagati yacu turwana na wa wundi uzaba arimo ahirimbana kugira ngo ubwo bwami bubashe kwimikwa mu bwami aho buri wese muri twebwe azaba ategetse azaba ari none se ni gute twarwanya wa wundi uzaduha akaduhesha ubwami wawundi wavuze ngo nimutinye nimutinyemukumbi mutoya data yashimye kubaha ubwami ese ni gute twatangira kurwanya wawundi wifuza kubaha ubwami ahubwo dukwiye kunga ubumwe nawe tukagira uruhande rw'icyo gikoresho kugira ngo kino cyanditswe gihinduke kuri vuba bidatinze tugomba kuba dufite ibitekerezo byagutse bikingutse ibitekerezo bya gihanuzi kugira ngo dusobanukirwe kandi tumenye iby'imana n'imisoza muri kino gihe cya none atari ukuba abanyeshya ahubwo tukavuga tuti niba uyu ari we muntu imana yagennye mbere y'igihe ubu ngubu akaba ari we noneho ugaragaye uri muri gahunda mbere ahari ariko ubu ngubu arimo rero reka twungu ubumwe nawe twungu bumwe ni ubu bukoze kugeza tugeze dushyitse kuri ubwo bwami bw'ingwamo y'imyaka igihumbi yaduteguriye twebwe twese mbere yaho tuza amasezerano agiye kuza niya adobo yacu guhindurwa kwacu izamurwa ibirori by'ubukwe bumwana n'inama mwitegereza ibyo byose ibyo imana yaduteguriye twebwe nuko rero iki ni igihe cyo kubyumva kimwe gushyira hamwe no kunga ubumwe umwe nka kwa kundi ba bandi bari bameze mu cyumba cyo hejuru bategereje rya sezerano kubera ko iri sezerano rizasohorezwa imbere mu itorero igihe rizaba riri ku murongo igihe hazasohoka ikintu cyose kidafite akamaro cyangwa se muri bwa burobyi bwakozwe igihe hazasohorwa bya bindi abamara ariko nibo bazabikora bwa bukozi buzabikora buzakora gutandukanya no gutanya kugira ngo noneho imana ibone gutangira gusoza isezerano rya dobusiyo yacu mwitegereze uburyo cya bo kabone ndetse no hagati mu bigishwa yesu yakozemo gutandukanye azamuka ajya ku musozi wihindurirwaho ajyana na batatu gusa bo muri ba bandi bose aho nabwo yabatandukanyije n'abandi kugira ngo abone kuba adobo kugeza na yesu ubwe nawe byamusabye kwitandukanya na bamwe muri bo ntimwumva ibyo byose birashushanya iki gihe cyerezo mu gutandukanya gutanya kugomba kubaho kugira ngo wowe nanjye tubashe kuba adobute ahangaha akomeje atubwira ku rupapuro makumyabiri na kabiri handi twagarukiye muri buno butumwa bwitwa ubwiru bwo kwizera arubuga ati rero ku munsi wa nyuma ni ikintu ngirakamaro cyane hari ikintu ngirakamaro cyane kizaba kirimo kiba ahubwo umuntu ujehetse n'ifarashire mu bya ariwe ari mwuka wera azaza yambaye umubiri ni ukuvuga ngo yigaragariza mu mubiri w'umuntu nkumwami w'abami kandi umutware utwara abatware na hamwe mu bisekuru byose yigeze aza nkumwami w'abami cyangwa se ngo haze nk'intare nta ntanamwe yaje muri ibyo bisekuru ngo aze nk'intare yaje nkumwana w'intama rero muri kino gihembwe cyangwa se muri iki gihe cyo kuza kwe nibwo yagombaga kugaragara uwo nyuma akabona noneho kugaragara ariko mbere atari muri gahunda cyangwa se atari ari ku rutonde cyangwa se atari yaragaragaye ni ukuvuga ngo ntago yari yarigeze ajya imbere y'umugeni kabone nubwo yari aho hagati muri bo ariko yari ahishe imana yari yaramuhishe kugira ngo bityo hatavuka ubwigange bityo ibyo hakavuka abiganye mbere y'igihe bagerageza kwigana kabone n'ubwo benshi kabone n'ibyamaze kuvugwa byose cyangwa se bivugwa benshi bamaze guhaguruka ahantu hagiye hatandukanye habone no mu madini kimwe ndetse no muri kino gihe cyacu mu itsinda ryacu ntabwo bamaze guhaguruka bibwira ko nkuribonaho ariho hari ugusozwa kwamwe muri aya masezerano kandi bamwe ntabwo batahura ko bahera ko bagahinduka abapfumu cyangwa se abapfumu bagerageza kwibwira ibintu bavuga ngo hoya rega nibwira ko byari bimeze gutya bimeze gutya abo ngabo ni ugukekeranya ni ubupfumu ubupfumu bwarabafashe kandi mu gihe imana muri buri gisekuru na buri gihe na buri dispansasiyo imana iba ifite mesaje uwo isohorezamo umurimo no mu bantu b'icyo gihe kandi uwo nguwo imana yari yarakomeje guhisha ikamuzigama arimo aragira intama iyo ngiyo niwe uhinduka benyamini niwe uhinduka uwanyuma mu gihe we inshuro nyinshi yavugaga ko hamwe na marike w'umwamiyesi ukristo ariwe wari uwanyuma ariko weho nubirebera mu nguni zitandukanye inguni imwe yibwiraga ko ari muri we nyuma yaho imana igenda imukingura gusobanukirwa mu buryo bwagutse ariko ntago byose yabivuze kuko yavuga ngo ibyo ntago twabivuga kuko hahera ko hakavuka ubwiganya byari ibintu byakwiganwa ntimwumva kandi ibyo ngibyo buri gihe yarabihishaga kugira ngo roho hatabaho ubwiganya yari ngo nyuma ye ntago nyuma y'uyu nguyu ntago hazaza undi yego ni nako bimeze nyuma y'uyu wa nyuma ari we muhanuzi wa dispansasiyo kandi ni nka cya gihe cya mose mu gihe cya mose byamusabye kugenda nk'umuhanuzi wa dispansasiyo ariko nimwitegereza igihe kimwe yaranditse ngo mose yandika nk'umwe yandikaho yoshua nk'ubukozi bwa kabiri bwa mose ni ubuvuga ngo aho ngaho yaramugaragaje nka mesaje wa dispansasiyo kubera ko uwinjiza abantu mu gihugu cy'isezerano mu mubiri mushya n'imesaje wa disipensatio nuko rero ubwo bukozi bugomba kuba buri ku isi burimo busohoza ubwo bukozi imbere mu kugira ngo bityo bubashe kwinjiza abantu mu gihugu cy'isezerano mu mubiri mushya ndetse no mu gihugu cy'isezerano mu bwami bw'ubwiza bw'ingoma y'imyaka ijyumbi byose biroroshye ariko imana yarerabihishe kugira ngo hatabaho habe n'umwe wagerageza kubyigana mbere y'igihe noneho ndetse akanabyigana uyu mureke ukomeye akiri hagati yacu bityo bakayobya amaso y'abantu abo bantu bagahaguruka impande n'impande zitandukanye bityo bigatuma umurimo w'uyu mureke ukomeye usubira inyuma ariko rero ndabishimira imana kandi nzi ko na buri wese muri mwe imana ko iba imana yabihisha abahanga n'abanyabwenge ikabahisha ibyo byose ndetse ikabihisha n'abakozi b'imana ubwabo kugira ngo bibafashe kandi kubera ko iyo bitagenda bityo bari kujya mu mwanya utabagenewe rero imana mu mbabazi zayo mu mpuwe mu ibambe ryayo yakoze ibi byose ivuga n'ibi byose binyujije muri malariya Yesu ukuisito William soto santiago muri buriya buryo kugira ngo hatabaho n'umwe wagibwaho n'akaga ko kwigana ndetse muri ubwo buryo n'uyu munsi muri kino gihe cya none hari abantu bagerageza kuvuga ngo nari imbizi erega nari imbizi erega nari ntaragiye mbivuga mbega ikibazo gikomeye uwo muntu yitereyemo uwo agerageza kuba yakwishyira mu mwanya utamugenewe agahinduka umupfumu cyangwa se umurozi umupfumu nuko rero n'ibambe ry'imana ni imbabazi z'ikirenga imana yatugiriye kugira ngo buno bw'iru bwose budahishurwa burebana no kuza ku mwami aribwo bw'iru bwagombaga kugenda busohorezwa mu byiciro bitandukanye kugira ngo bityo igihe imana nizabirimo isohoza ubwo bw'iru kandi ikaba iri ibusohoreza imbere mu itorero intore z'imana bityo zizabe zihanze amaso gusa zireba ubwo bukozi ari bwo bukozi bwagombaga kurimo butanga kuri uyu munsi wa nyuma kwizera kwizamurwa ari byo bigomba kubera mu ihema rinini garanga karupaka tedarara kandi byose bigomba kugwa kandi bikajya mu mwanya ukwiye buri kintu cyose kigomba kujya mu mwanya ukwiye kugira ngo iryo sezerano rihinde ukuri adobe yacu izamurwa ryacu kandi ibyo byose n'umuzuko byose bigomba kuba mu mwanya wabyo ntago wavuga ngo nanjye nabivuga kuko mfite ubutumwa dorengwa byose ariko ntago ufite mu gutangira ubwo bukozi nta ntanubwo ufite ahantu habugenewe ntanubwo ufite n'abantu kubera ko mwitegereze neza we niba yaririnze cyane akarinda gusozwa k'ubuhanuzi bukazabera kukirwa ubwo ni ubuhanuzi nyuma. aribwo bwo ntuzi aho nibo ndavuga ku gusozwa kwiyerekwa ryihema byatangiriye kukirwa kandi bizanasorezwa kukirwa n'ubundi aho ngaho murumvayiko byose imana yakomeje kugenda ibikora kandi ibisoza ishingiye ku buryo yo yari yarabigennye muri gahunda yayo isi itararemwa ariko ntabwo byashoboraga kuvugwa mu buryo bweruye ibyo byose kubera yuko hashoboraga kuza ndetse n'abagerageza gukora kudeta mu duce dutandukanye ndetse n'ibirwa bitandukanye aho ariho hose babona ikintu cyazamutse bagakora kudeta bagerageza kurogoya cyangwa se twavuga ngo bagerageza kwambura no kuhabaka kugira ngo abe ari bo babikora kuko se kibi ni ukomera ntaba yifuza ko gahunda y'imana yasozwa niyo mpamvu rero imana yabizigamye yahishe ububwiru kugira ngo bityo gahunda y'imana itagira kirogoye mwitegereze gihe yesu ryasezerano rikomeye ryo kuza kwa mesiyamu kuza kwa mbere icyakurikiyeho ni igihe herode yaramaze kubimenya icyakurikiyeho yaramuhize ariko ntabwo yamushatse kugira ngo amushyire iruhande rwe cyangwa se ngo amushyire aho ngaho mwimi nk'umwami ahubwo icyo yashakaga byaro kumwica aho murumva ko ubwo bukozi imana yarabuhishe kabone ndetse yakoze n'ibintu byo gutuma ubwo bukozi bwa bwamesiye umusigwa buba ahantu runaka bujya mu duce runaka irabuhisha kugira ngo bitume umwanzi w'imana adashobora kwitanguranwa ngo yitanguranwe mu gukora ibyo imana muri gahunda yayo yari yarateganyije gusohoza kandi ibyo byari kuzapfira k'umusaruro karuvati ariko ntabwo byagombaga gukorwa igihe kitageze byagombaga kuba mu gihe cyagenwe n'Imana ntabwo byagombaga gusozwa mu mwanya sekibi yifuza kubisoza nk'iyo sekibi yicaye yese mbere y'igihe ntago umurimo w'ubucunguzi wari kugira akamaro byagombaga gusozwa mu murimo n'igikorwa cyakorewe imbere mu itoro ry'abaheburari muri kiriya gihe kandi bityo bigatuma uwo murimo uhinduka ufite agaciro nk'umurimo w'umwana w'intama w'imana ariko byagombaga kugera mu kanya ubwo yego umwanzi yego umwanzi w'imana ari we sekibi hagombaga gushyika umwanya agera ku ntego ye kubera ko iteka ryose intego y'umwanzi w'imana ni ubwicanye kwica gukora ubwicanyi mu nzira izo ari zose guhera ku bicaniro kugeza ndetse no mu buryo bw'umubiri kubera ko sekibi kuva mu itangiro ni umwicanyi aho murumva ko babamba ijambo mu buryo bwinshi butandukanye mu magambo bavuga mu bikorwa bakora n'ibyo byose ariko rero mwumve nk'aho uburyo Yesu igihe kimwe yababwiye ahangaha niho ngiye gusohoreza muri kino cyanditswe muri kino kiganiro twagiranye muri uyu mwanya ni mwumve muri ruka igice cya cyenda umurongo umurongo wa mirongo ine na kane cyangwa se mirongo ine na gatatu mwumvangaha ibyo atubwira bose batangazwa n'igitinyiro cy'imana ariko bose bagitangarira ibyo yakoze byose abwira abigishwa be ati nimutegere amatwi aya magambo umwana w'umuntu agiye kuzagambanirwa afatwe n'abantu ariko ntibamenye iryo jambo kuko bari barihishwe ngo batarimenya ndetse batinya ndetse batinya kumubaza iryo jambo iryo ari ryo ashushanya inyenyeri ya dawidi piramide n'ibisekuru byayo ku wa mirongo ine na gatandatu umurongo wa kenda muri rukaka akavuga ngo bajya impaka z'umukuru wabo uwo ari we buri gihe bajyaga impaka bibaza umukuru undi ati mfite mfite igihe kirekire mfite umwanya w'uruti w'abandi ni uko aho ngaho bakibaza umukuru uwo ari we umukuru ashushanyaho inyenyeri ya dawidi ariko yesu amenya ibyo bibwira mu mitima yabo azana umwana muto amuhagarika iruhande rwe uwo mwana muri ako kanya ntago yari agenwe muri iyo gahunda ntabwo yabarirwaga muri abo ariko yari ari aho ngaho mu gihe akibivuga hakiba impaka hagati yabo nibwo yesu yaje atera uwo mwana amushyira hagati yabo n'ubu aha ngaha haravuga ngo arababwira ati uwemera uyu mwana muto mu izina ryanjye ni jye aba yemeye kandi unyemera aba yemeye n'uwatumye kuko uworoheje muri mwe hanyuma y'abandi bose ari we mukuru arangije ashushanya aho ngaho ibiheri ikomeza imfuruka n'ibisekuru ashyiraho n'agafureshi kerekeza mu ibiheri ikomeza imfuruka arangije yandika aho ngaho ngo benyamini wo mu ba marayika umuhanuzi wa nyuma uyu ni we wa nyuma uyu nguyu kandi we uzaba yatumwe kandi mu izina rye umwakiriye aba yakiriye uba yamutumye kandi aba yakiriye data mwumva azaba arimo yakira uko kwigaragaza kwimana kwiherezo ry'ibihe yigaragariza imbere mu itororo ryayo mu mubiri w'umuntu muri benyamini wo mu bahanuzi aho ngaho iki cyanditswe cyongeye kugaruka mu gusozwa kwacyo iherezo ry'ibihe nka kwa kundi bivugaga ko muri we muri malike Yesu christos ari we benyamini kandi byamusorejwemo ariko mwitegereza uburyo ibyanditswe bigira gusozwa ku buryo bwinshi ariko rero uyu marayika ukomeye aho ngaho ibyo yarabirinze abirinze ubwo bukozi cyane kugeza ubwo kwiyerezo ari bwo noneho yagiye avuga yeruye ko ku iherezo ry'ibihe ari bwo hazaza ubwo bukozi muri icyo gihembwe cye manini garanka arupaki tedorari ari bwo noneho hazaba harimo hasozwa iki cyanditswe mu buryo bw'umwuzuro uyu niwe uzaba ari benyamini uyakaza aba ari we umuto wo mu bahanuzi ariko akavuga ngo umuto hagati yanyu mwese uwo nguwo niwe mukuru ukomeye icyamimana igakomeza kudufasha idukingure gusobanukirwa idushyurire ibyanditswe kugira ngo dusobanukirwe ubwirwa bwo kuza kwa kabiri k'umwami azanye n'abamareka be kuza kumwe w'umuntu azanye n'abamareka be muri kino gihekerezo muri kino gihembwe muri iki gihembwe ubwo ari cyo gihembwe turimo none turi bazima kandi muri kino gihembwe imana irimo irako irasohoza ubuhanuzi bwinshi aribwo buhanuzi buri mu busorezwa imbere mu itorero kandi turifuza yuko ibihembwe byose twabibona kandi tukaba dusobanukiwe ibirimo birabera imbere mu itorero kubera yuko hari ikintu gikomeye cyane imana irimo ikora kandi imana izanakora hari ikintu gikomeye cyane imana irimo ikora ntabwo ndimo mvuga ngo hari ikintu gikomeye imana izakora ikintu gikomeye imana irimo iragikora ubu ariko nuko imana irimo irategura abana b'abahungu n'abakobwa b'imana ibateguza ibyo kurya manu ikomeye ari byo bizu birimo birarya manu yahishwe barimo bararya umubiri ushyushye ahari umubiri ushyushye niho ibizu biteranira rero iryo tsinda ry'intore wa mugabane w'intore rya tsinda ry'intore ririmo rirategurirwa kwakira uko kwizera kwizamurwa bityo kugira ngo nitubona abapfuye bazutse ubwo iryo sezano rizasohora bityo duhere ko tujyanwe mu rugo rwa data mu ijuru mu birori by'ubukwe bw'umwana w'intama icya nyuma iyi mibiri ipfa iyi mibiri yaha ku isi icya nyuma ino mibiri izabona tukabibonesha amaso yacu tukabibonesha iyi mibiri dufite none icya nyuma tuzabona bizaba ari uko kugendererwa kuzaba kurimo kwigaragariza imbere mu itorero umugeni kubera ko uko kugendererwa ni ukwacu rero ikintu cya nyuma tuzibonera buri wese muri twebwe ni ikintu giturutse kuba marayika ni ikintu giturutse ku mana ikintu giturutse mu yindi dimansiyo, kandi tukabibona tukiri muri iyi mibiri icyo kintu ni uko kugaragazwa kwa demansiyo ya gatandatu murumva yuko imana izemera nka bya bindi byabaye kuri na adarata buranamu akiri mu mubiri we ufatika igihe yabonye wa mumarayika. amajoro yose amajoro yose akamwishyurira ubwi ibimenyetso birindwi akamwishyurira ndetse agiye atandukanye igihe ya nkingi y'umuriro yamwiyeretse inshuro zitandukanye ndetse na nacyagiye yagiye muri paradizo ibyo byose natwe tuzagira iyo mibereho tukiri muri iyi mibiri ishobora kuba yapfa kandi tuzanyura muri iyo mibereho natwe kuko twese tuzahinduka ba mesiyabatoya twese tuzahinduka abantu basizwe ijambo ry'imana kandi bizaba ari ibintu byiza cyane tukiri muri iyi mibiri tukabasha kubona tukareba tukabona iyo demansiyo ni ukuvuga ngo ibyo ngibyo bizaba kuri ba bandi bazakira ku iherezo ry'ibihe kwizera ko kuzamurwa kandi ibyo birimo birasohora bisohorezwa muri buri wese muri twebwe muri buri wese mu ntore zamaze kwakira muri kino gihekerezo abamaze kwakira benyamini wo mu bamarayika umuhanuzi wa nyuma ryaba yihirwe kuryawe numugisha ukomeye kubohereza rino jambo ryi mwebwe mwese muteraniye mu bihugu bigiye bitandukanye muri amerika aratina karayibe amerika amajyaruguru ndetse n'uburayi naho icyamimanika bahumugisha icyamimanika ikabarinda kandi mukataza imbere harabura gatoya ntimugacika intege ntiyakagire umuntu n'ikintu cyabaca intege ahubwo mugundire ijambo ubutarekura mukomeze mugundire inkingi y'umuriro mureke w'isezerano niwe wenyine uzi inzira niwe wenyine kandi uzi niwe nawe ufite igishushanyo mbonera afite igishushanyo mbonera azira icyigiye gukurikira inzira arayizi neza kugira ngo tugeze mu gihugu cy'isezerano mu mubiri mushya rero mwene dato unteze amatwi mukozi w'imana unteze amatwi mwana muto ukuze namwe abashaje mukataze imbere mugundire ijambo mukomeze mugundire ubutumwa kandi imana izabaha ingororano ariyo uwakira umuhanuzi mu izina ry'umuhanuzi aba akwiye ingororana uyu imigisha yose ariyo ibizamuwe n'uwo muhanuzi kandi ibyo ni muri kino gihekerezo ibyo ngibyo ni adobusiyo yanyu uguhindurwa kwanyu icyamimana ikaba mu kandi imana ibarinde mwese